amakuru mu biyaga bigari tuyahere mu Rwanda aho ubushinja cyabwa bwa gisirikare busabira Colonel Tom Byabagamba gukomeza gufungwa imyaka 21 no kwamburwa impeta za gisirikare igihano yahanishijwe n'urukiko rukuru rwa gisirikare araregwa ibyaha byo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda umunyamategeko kumwunganira Valerie Gakunzi asaba kudaha agaciro ibimenyetso bimurega akagirwa umwere Eric Bagirubusa yari mu rukiko Nurubanda kubarigwa bo mu mucamanza yari yateganije ko apfundikira kuri uyu wa kane ariko biza kuba ikinyuranyo kuko Colonel Tom Byabagamba ahoza kuri itsinda ry'abasirikare barinda President Paul Kagame gihari uyu munsi wose wiburanisha. Colonel Byabagamba mu ijambo rye rya nyuma ku myanzuro y'ubujurire yihariye amasaha agera kuri abiri yatangiye avuga ko ibyaha aregwa ntaho bihuriye n'uwariwe n'ibyaha birimo ibyo guteza imvururu muri rubanda. Ati nubwo hagaze imbere yanyu ari umusirikare byo ndegwa si ibyaha bya gisirikare n'ibyaha byaregwa n'undi munyarwanda we ariwe wese muri miliyoni 12 zituye u Rwanda ntabwo ibyaha ndegwa birimo koresha intwaro. Colonel Byabagamba yongeye kwibutsa ko yatangiye gutotezwa mu 2010 mukuru we David Himbara wahoze ari umujyanama wa Perezida Paul Kagame mu by'ubukungu agihunga igihugu. Ati umunsi Himbara agiye nibwo ibibazo bivuka urebwa yasobanuranye ikiniga cyinshi byo kujya gusa ku rugo rwe saa 9 z'ijoro mu gihe yari afunzwe avuga ko amategeko atomora ku rugo rw'umuntu ari ntavogerwa kandi ari rwo shingiro ry'umuryango. Ati ibyo mvuga mwagombye kubyitaho kuko namwe mufite imiryango. Ati abantu bumva tubura na bino bintu bavuga ngo iki. Ati ikintu cyangiza isura y'iyi leta n'iki kiruta ibyaha duhimbira nta handi hantu wabibona kandi babikora mu gihugu bavuga ko gitera imbere kikorohereza abashoramari. Avuga ko urukiko rwa gisirikare ntacyo rwabikozeho kandi azi impamvu yabyo yewe akanashimangira ko n'urukiko rw'ubujurire rabibwira ruzi impamvu yabyo. Muri icyo kiniga cyinshi yavuze ko muri telefone na iPad ibyo byakuwe mu rugo adahari harimo amajwi n'amashusho bibitse ubuzima bwa nyuma bwa nyina atazongera kubona. Imbere y'inteko iburanisha yashidikanyije ku butabera bazamuhati birababaje kuba ndi mu rukiko rudashobora kugira icyo rubivugaho. Ati ubu turi hano dutegereje ubutabera cyangwa turi hano gusa. Akomeza abwira urukiko ati wenda n'ibi byanjye bibananiye ni murengera imiryango yanyu ni murengera inshuti zanyu ni mukorera bagenzi bacu babiviriye amaraso babitangiye ubuzima bwabo. Yongeye gusubiramo amagambo avuga ko yabwiwe na General James Kabarebe amugira inama yo kutazahunga igihugu kubyamubaho byose nk'umusirikare waciye muri byinshi bikomeye. Ati nzaba muri iki gihugu mfite ubwigenge cyangwa mfunzwe ni naho nzahambwa. Yavuze ko amagambo aregwa yose ntawagira icyo akangurira gukora aregwa ko amagambo yagiye avuga kuri Perezida Paul Kagame agaragaza urwango amufitiye mu gihe yari yaragiriwe icyizere cyo kumurinda. Byabagamba yatinze ku mateka y'urugamba bava muri Uganda batera u Rwanda avuga ko ari mu ba mbere bateye u Rwanda na General Fred Rwigema atabizi ariko baza gusubira muri Uganda. Ni amateka ataguye neza General Frank Rusagara kuko aho yari yicaye yabuze amifato ikiniga kiramwegura araturikarira mu rukiko yibukije ko icyizere yagiriwe mu myaka igera kuri 20 abana na Perezida Kagame atari impuhwe ahubwo gishingira ku maraso yamennye. Ati Perezida Kagame dufitanye amateka nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo gufata amateka y'undi ngo yahindure ubusa. Ni ijambo yasoje asaba imbabazi inteko iburanisha kuho byaba bitaragenze neza mu miburanire ye kuko hari aho ngo barakaranyaga n'ibindi. Uru ni urubanza rwasaga n'urwasubiye bubisaho kuba imyanzuro ya nyuma. Nyuma yo kunenga ibimenyetso by'umushinjacyaha Maitre Valerie Gakunze umwunganira yabwiye urukiko ko kubona ubutabera atari ikibazo kireba gusa Colonel Byabagamba ahubwo ari ingingo ireba n'abandi banyarwanda bose. Yasabye urukiko kubisesengura bakazamuha ubutabera. Umushinjacyaha Captain Faustin Nzakamwita nenze imiburanire y'urundi ruhande avuga ko yari igamije guta umwanya aho kwibanda ku byo baregwa. Yikomye uregwa ko yahawe umwanya wo kuvuga ku myanzuro ya nyuma akawukoresha mu kwigisha urukiko icyo rugomba gukora. Yavuze ko muri dosiye y'urubanza rwe ntahagaragara ko urwo rwe rwavugire bityo ko urukiko ruta agombye kubiha agaciro kuko bitari mu mbibi z'ikiburanwa. Atandi magambo bavuga yagira abashimisha yashimisha abayavuga ntacyo avuze muri uru rubanza kuko uburego yaritangiye igihugu umushinjacyaha ati ibyo ntawe utabizi ko yakoze neza ariko nanumvise umwunganira avuga ko yize seminari nibwira ko azi n'amateka ya Rusoferi ati yari umumarayika mu ijuru. Umucamanza yahise amugarura mu murongo w'urubanza nyuma yo kwisunga ingingo z'amategeko kuri buri cyaha. Kapiteni Nzakamwita yasabye urukiko ko rwazakomeza guhamya Colonel Byabagamba ibyaha byose uko ari bine maze rukazashimangira igihano cy'imyaka 21 yari yarahanishijwe n'urukiko rwa gisirikare n'ikingereka cyo kunyagwa impeta za gisirikare. Ati icyo gihe muzamubaye intabera ntimuzite ku marangamutima ayo ariyo yose igihugu kidahana ntigitanga ubutabera. Colonel Byabagamba asubiranye ijambo akavuga ko urukiko rwa gisirikare rwashingiye ku bimenyetso by'ubushinjacyaha gusa nk'aho batageze imbere y'urukiko ku gihano yasabiwe imbere y'umucamanza mu ijwi riranguruye yabanje kubinyuza mu nkuru ngufi yabaye hagati y'abategetsi ba Amerika. Yagize ati nshobora kuba mpagaze imbere yanyu na kiriya gihano cy'imyaka 20 y'igifungo mukagira ngo ninjye ukeneye ubufasha. Ati not me nimwe mukeneye gutanga ubutabera ahita atambuka aricara. Maitre Gakunze umwunganira yarakajwe bikomeye no kuba umushinjacyaha yagereranije Colonel Byabagamba nka Rusofera byita igitutsi gikomeye. Nawe nyuma yo kunenga ibimenyetso byose by'ubushinjacyaha hashingiye ku mategeko yasabye ko ku byaha byose urukiko rwazamugira umwere General Frank Rusagara nawe aravuga ijambo rya nyuma kuri uyu wa gatanu. Akabagira ubusa ijwi rya Amerika
Ikigali. Urakoze cyane Eric kuri iyo nkuru irambuye ku rugorobanza.